abagenda bagatanga amakomantari atari meza ngo nagatwiko ni iki bo icyambere ni badufashe urumva badutera inkunga yubukwe barebe ubundi bavuga ati bwa y'amafaranga Dr. M yari yariye we na sheri we ntago ubukwe babukoze apana kugenda hariya ntagari kuvuga ntacyo bimaze ahubwo ni mudutera inkunga murebe ku bwa bukwe tutabukora niwo murenge tubujemo vava muvane ibyapa gose yendi tayari kumuvana ibyapa ise wakwemera ko umuntu agusigara ku rugo uhe ibyo byo nibishoboka none se ko hari ari kibazo kijya kibaho urenzaho ati uvuga ati hari n'uburyo noneho wagiraga nk'umushitsi uvuye wenda nk'ikana arange yakugeraho ufite umwana w'umukobwa ukamumuha bakarara natujuje n'imyaka kubera icyo utaciye intege no kuba arasanze vuba afite abana babiri ukumva ko niba yanabigusha nabyo hatarimo no kubashaka kuba afite amanyanga Yes, reka nongere mbasuze nsimbifurize gukomeza kuvuga neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi babwira ngo tubikomeje kugira ngo tubifurize kugira ibihe byiza ndetse no guhamuka ronka mu byo umukora byose ndetse tuba tuguma no kwirageza Imana kugira ngo uyu munsi ugende neza ndetse n'uweje ugende neza kubera ko byose Imana ibi bifite mu bushake bwayo reka mere mu Rwanda suhuza abantu badukurikiye nje mu bantu batandukanye batuye mu turere tugize u Rwanda nabo aho dukurikiranye umunsi ku munsi mbona kujya nsuza abantu bari hanze y'u Rwanda cyangwa se abantu bari mu gihugu cy'u Burundi muri Uganda za Tanzania Kenya aho mwese turabakunda cyane nayibagiwe abantu bari muri diaspora cyane cyane ko muri abantu natwe tuba tuzi neza ko duhora duhanze amaso cyangwa se duhora tuzi neza ko mukunda ibyo dukora kandi tuba dukeneye n'inama zanyu kugira ngo mutubwire ngo isi ibigano dukora bimeze bite cyangwa se twakonyamye iki kugira ngo bikomeze bibaryohere wo ni umwihariko wacu wo kubagezaho amakuru menshi ndetse atandukanye nge nitwa Muhire Jason nge mukomeje kujya mubana n'imigano bitandukanye hano tubagezaho aho turi kumwe na Dr. M uyu munsi yagarutse kugira ngo tuganire ku bintu bitandukanye reka bwa mbere na mbere mbanze muhikaze mubwira ngo turongeye turakwakira bwa kabiri ya murakoze cyane kabisa umva ndabashimira cyane kabisa y'abantu cyane cyane aba diaspora abanyarwanda baba hano hose badutamo bana kintu badakora kabisa turabakunda cyane kabisa nuko urukundo mudukunda natwe turarubakunda kabisa nabandi baba hanze mu ntara hano bose turabashimira muraba gaciro ko rimwe dukorera no kuba nicanga no kubera mwebwe Imana ijye batamakana nabongere n'iminsi bakomeze bagwize by the way ntabwo nabakutakubwira kuwambaye neza ya thank you very much kabisa agashanete keza yabana thank you kabisa cyabanza umva kigali kuyobo no kuba wambaye neza niyo wabura subizi turabajistoma kutari nete tw'umukara barabibaza impamvu ngo mpora nambaye rinete iyo mpamvu rero najyanywe nyibasobanurire iyo mpamvu mpora nambaye rinete ni ukuvuga ngo haba hari amatara tubabizi turi mu gihe cy'izuba iki gusa umuntu ushaka kuzambona live azaze nzamwiyereka aravuga ati uriya muntu kuko wabahisha iki amaso kubera iki n'ibiki n'ibiki ntago ndi impumyi ntago ndebe imirari yewe nanabashonesha ariko nyine ushaka kuzabireba neza azabamagare duhure y'abantu arebe neza naribi uwitwa Bosco Impaye niwe avuze ati cya gihe ngukiba cyanywe ibimoki oya uriya we avuga ibyo ashaka nyine
urumva tuzakire ikintu kiziranye ngo na DJ B ngubandi ibyo bije sinjana na umva no kubitekerezaho reka ngende umuntu w'Imana ibyo bintu by'amatari ibyo bintu by'ibiki n'inzoga reka ibyo ntaho muriye nabyo ntana n'ibintu Imana yangurunuka ni ibintu nangurunuka n'umuntu w'Imana mbona ahubwo afite ikibazo mu mutwe Arumeze neza. Cyameze neza cyane kabisa. Production urabo nirimo kugenda neza. Ya kazi karendere ya masomo arendere ya ibintu byose ni ku murongo kabisa. Haryo uzarangiza ryari? Ya mwaka utatu. Mwaka utaha nzabaye banambaye meze fresh. Nizeye neza ko ibyo bintu nabyo tugomba kuzatomerwa. None se urumva mutego ko ni itegeko. Mugomba kuba muhariye bana mwanyambari. Uyu munsi twongeye turakwakire cyangwa se uyu munsi twongeye kugira ngo tugaruke tuganire ku bintu bitandukanye cyane cyane ko nawe wamaze kuba kasamutswe muri iyi showbiz kandi nawe ugomba kugira ngo ugaruke abantu bakomeze bakubone ngo muri iyi minsi umaze kare udakoze interview ngo abantu barakwibagirwa. Bahita babumva sha. So bizi. Honda no kwidarapa. None. Kote tiyashira ugakereye. None. Igihe zizashira bizagenda bite? Wapi twebwe dukora ubuzima busanzwe ngiye ntabwo nkunda ibintu byo gutwika. Byo icyo gihe bari gutwika nyine tu. Twebwe dukora ibintu bihari. Iby'abantu bakeneye kumva tukabikora ariko nango tujya muri bya bintu ngo urabona ngo iki ugahimba ibintu bidahari. Mu minsi ishize numvise amajwi yanuze yasohotse hanze ya Pastor ya Prophet Noheli ngira ngo arayumvishe kwa Jihad. Jihad yamutaye bakara urumva arimo avuga ibintu manje ngiye sinabicisha mu kanwa kanjye ngo kubita mu nguni imwe ngo ugahindura ngo ndumva warabyumvishe urumva mani ibaze none ngo ni Prophet. Prophet sa ariko Prophet ubundi iratitira bayikura ngo ni profete ngo profete Noheli uvuga amagambo nkariye none ubu ngo abanyamakuru kumutumira ahantu hose ngo tubwire ese akavuga ati gari amajwi ntagaraya ngo ariko ngo ntagari imanzi yarabivuze ngo jesi ndi imanzi gusa nyine ku rundi ruhande hari aho wamugarukira nanone kuko abapasiteri baba ari abantu reka nawe ni umuntu nk'abandi nkuko nabyivugira nabagira irari ngo yanabikoze ngo mbere yuko ngo ataramenyeka ariko ngo shapitire ngo iyo yararangiye ngo hari n'ishya ngo uyu munsi ariho ati nkeneye n'umugore w'umudiaspora ati ufite amafaranga ati kandi wize ati so we warize ikiganiro nabonye n'undi mfava ariko ati ubundi we warize ukenera umudiaspora ufite amafaranga kandi wize ati hoya ati seze ushaka iki kuki ushaka gufata indege kandi utazi no kuyikarabya sibyo se urumva biba bigoye nshaka kugira ngo dutangire ikiganiro nari nanjye mvuga ngo nshaka kugira ngo dutangire tuvuga ku nkuru nubwo wajya uyivuga ariko ntabwo wagiye wenda ubisesengura neza ushobora kuba wawe dusunyura mutubwira ati vava twahuye muri ubu buryo namumenye gutya naje kumukunda mbese samari wenda yuko wahuye na vava bwa mbere ya umbajije neza ntabwo uri nk'aba banyamakuru bari kutubaza ibintu bitari ngombwa ngo mwapfuye iki ngo bimeze bite ngo gutya mbese wombajije neza reka ngusubize ya twahuriye hariya Big Town tugiye gukora indirimbo y'amatora Bakitine wansabye ko mukore iyo ndirimbo y'amatora ndayikora ndangije kuyikora nibwo nese umbwiye ati nshyiriramo ijwi muri kokonati ashyiramo ijwi nyuma aza guhamagara Bakita aje gukora ibiganiro nk'uko yari asanzwe abikora araza barakora ikiganiro cya mbere ku kiganiro cya kabiri nibwo yahise ambwira ati ngwino nawe dukorane ikiganiro dutwikirira indirimbo ya kokonati abantu bazabashe kuyibona tubikora gutyo ikiganiro cya mbere twaratwitse abantu byose binagenda neza barayipininga indirimbo iragendera zamuka bigenda neza ubwo icyo kiganiro naguciye mu ijambo mwakoze nibwo ntabwo umwarimu agakundana ko mutete ya niko bimeze nuvuga ngo nyuma y'icyo kiganiro nibwo twatangiye gukundana yego urumva icyo kiganiro tukirangije barapininze indirimbo irazamuka ngo ni ibintu ni sawa urumva ni nabwo twahise dutangira nyine kujya tuvugana cyane kuri telefone dutangira kuganira dutangira kumvanamo nyine icyo bita kwiyumvanamo
ya rukundo rugenda ruzamuka buhoro buhoro kugeza ubwo naje kumukunda byanyabyo bitari bya bindi byagatwiko nubwo benshi bakomeza bavuga ngo nagatwiko niyo mpamvu mabwira nti abanyarwanda muvuga icyo mushaka nta nicyo bitwaye kuvuga gutyo ko nubushake bwanyu kandi koko niba twabizanye kwitangazamakuru biba ari agatwiko byakabaye inyuma y'itangazamakuru niyo mpamvu nahise mbishyira muri entre parenthese byagiye inyuma y'itangazamakuru nuko nguko uyu munsi cyangwa se aka kanya navavavisa cyangwa se vavareka mwite gutyo iyo yagerageje kugira icyo abivugaho avuga yuko nta kibazo cyabayeho ndetse nta nicyo mufitanye ariko kuba yarakurakariye bidakuraho kuba atanakubabarira kandi koko yamaze no kukubabarira agenda atanga n'ingero nyinshi akavuga ati Dr. M kuba yarankunze ntago bivuga yuko yari yabuze udakunda ati kuba yarankunze ni nk'uko undi muntu ashobora kuba yagira amarangamutima ku muntu akamukunda kandi ntacyo agize ute ntacyo amuciye yongera ati uwitwa Dr. M ntacyo ngiye kumuryaho cyangwa se ntacyo ngiye kumukuraho kubera ko afite ubuzima bwiza abayemo ikindi waba usabakene ikindi ntago yabura n'undi mukobwa mwiza cyangwa se undi muntu batretana mwiza no kundusha ati bira rero n'ibihandi bavuga ngo urukundo ngo aho rushaka ngo nyine niho rujya bivanga urukundo aho rushaka niho rujya iyo nitegeko abanyarwanda ba kera barebaga neza buriya ibintu bavuze byose hafi ya byose nibyo kabisa ni ukuvuga ngo njyewe nkunda kubivuga mu ubu buryo navuga ati ntago amaso ari yareba yego ahubwo subconscious mind niyo ireba nuvuga ngo iyo amaso arebye ahita reflecta mu bwonko ubwonko ugahita buhereza subconscious mind ikahita ihereza paradigm ikahita iguhereza feelings cyangwa se ugahita wishimira uwo muntu uri kureba bitewe n'icyo bisanze mu bwonko bwawe n'icyo wowe usanzwe ukunda nuvuga ngo impamvu wenda tuvuge wenda ni urugero ndi kuvuga wenda tuvuge we twabaye inshuti sibyo yego haba hari ibintu biba byaratumye duhuza reka ngo urundi rugero reba nko ku ishuri wize secondaire ukigera nko mu wa mbere secondaire wagezeyo ukigerayo byanze bikunze hari uwo mwahisemo b'inshuti direct mbere y'abandi bantu bose uwo umuntu mwahisemo b'inshuti direct ntago byatewe nuko ariwe wari mwiza cyangwa se ariwe wari umuntu wari mukwiye kuhitamo ubonana ahubwo byahise bireflecta muri ya subconscious mind yawe bijya mu byo wakuriyemo uhita uhuza n'undi muntu mufite icyo muhuje cyangwa se muhuje vibe muhita muhuza mu n'inshuti ahantu hose bakubonye bakajya babonana mugenzi wawe hariya biba byaratewe n'iki ni subconscious mind nibyo ndi kuvuga rero nanjye mba mfite icyo namukundiye mwebwe mutabona abandi njyewe ndeba bitewe n'ibindimo urumva ikintu aho ngaho rero niho ubundi hagaragarizwa niho hari ubwenge wenda niko nabyita abantu bareba bitandukanye buri wese areba uko abishaka so wari uri kumbaza ukuntu nyine mukundamo naramukunze bishoboka n'ubundi mukunda ariko biri inyuma ya ki biri inyuma ya content byite gutyo biri inyuma ya kamera ya nuko bimeze kabisa uramukunda cyane nese nkubeshye ikibazo kano kanya gihari cyangwa se kibazwa reka njye nkibaze ku giti cyanjye kiragira kiti kuba warakunze umuntu wamaze kumbwira yuko mumaze igihe kingana harya gute mukundana amezi atanu kuba ushobora kumarana amezi atanu n'umuntu yajya kwatura cyangwa se yajya kukubwiza ukuri cyangwa se ukajya kumuvumbura nyuma ugasanga yarabyaye ndetse abyaye inshuro ebyiri benshi iyo uganiriye nabo cyangwa se benshi bazi ibijyanye wenda n'inkundo cyangwa se banabyize bakubwira yuko umuntu ibyo byose buriya yamaze guhura n'umuhungu cyangwa se uhuye n'umukobwa bwa mbere byanga bikunda bari mu bintu ashaka kugupresenta bya mbere ashaka kukubwira yuko afite umwana kugira ngo ejo utazamenya inkuru ugasanga ugize ute uramwihakanye ugasanga utakaje umwanya wawe nawe utakaje umwanya we kandi aba yabikubwiye mbere wari kuba warashyizemo akarenge kawe ugahita wirukanka nawe nabyinjiyemo cyane agahita yigumira mu kimu nzira ye kubera icyo utaciye intege no kuba warasanze vuba afite abana babiri ukumva ko
niba yanabigusha nabyo hatarimo no kubashaka kuba afite amanyanga ibyo ungaruye muri ya entre parenthèse aho ngaho na comment nashyiraho biri muri biri mu dukubo mu kinyarwanda entre parenthèse ariko ni ikibazo aho na maranga mutima garagaza kuki umuntu wakunza atakubwiye ko afite abana nyumukaze gukora ikitwa ngo risherije cyangwa se research ugasanga abana arabafite ukiyemeza kuba kongera gukundana nawe nakubwiye ngo biri muri entre parenthèse subiza nkusubiriza undi muntu oya kandi ubashije giye wari kubaza wenda mu rugero okay ubitekereza iki oya na nuvuga ngo amaranga mutima yose nashyiraho naba ngaragaje uruhande ndiho kandi sinkeneye kugaragaza uruhande kw'icyo kintu nicyo kibazo kwanze ko namugabo ukunda abagore cyangwa se umukobwa ufite ishobora kuba byawe abana se batwaye iki noneho babiri abatwaye iki se ubundi ubu ugiye kwitoya agaro nk'abana ngo umugore ni uwabyaye none umugore ni uwabyaye nyine ariko ibyo utarakubyariye simbizi utarakubyariye simbizi ntabwo wakaniye nabwo yati biri muri entre parenthèse ntacyo mbiziho nubwo buryo nabivugamo ubwo zari abana batarabawe wababariye banyarwanda banyarwanda kazi gira ngo muri kumwe ayo nashaka kumprovoka namwangiye yakomeje sha bebe koko oya ave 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 ura muntu ndamukunda uracyari umuhungu uracyari umujeni ndamukunda nibyo byonyine wenda nshobora kuvuga yego niba kurusha imyaka no bishya mwita ngo ni umukecuru ariko ubwo niba ari agakecuru kawe nta kibazo ibyo niba babivugiye mu kiganiro n'umwijima agakecuru kanjye kabakurekire ibyo rero reka uriya mukobwa ndamukunda ibyo mumuvugaho ntago mbizi nuko nabivuga njye simbizi mubivuga nyine ibyo mu mwakuye mu mihanda nawe ntabwo ubizi neza nuko wabyumvishe kwa runaka wabyumvishe ahandi gutyo nyine kugira ngo niyo mpamvu zatwicaranye no kugira ngo gusa icyo nabivugaho entre parenthèse agakecuru kanjye niba karabyaye bakandekere mu bindekere nge n'igize icyo mukundira nicyo nta kindi cyangwa umugabo ngo ukore umwana wundi ejo ugize gutya bikanga reka musobanurire wenda kugira ngo ubashe kumva yego ni ukuvuga ngo twese turi bene adamu turi bene umuntu umwe yego abo bazanye uyu mugani ngo umugabo n'umwana wundi uwo mwana wundi nawe n'uwundi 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 bikagenda bigahura na adamu n'uwo wundi nawe bikazahura na adamu ese ubwo dutandukaniye he aho nagusubizaga ubwo abana nawe nyine uvuga ngo ngaratwite atwite ese ibyo kari amagambo nyine y'abantu bakarabo k'imana baza bavuga nabo ba bosco baje bagaragaza ibyo bintu bindi bavuga ibintu bidahari urumva icyo nge navuga ya niba wenda bavuga ibintu bikatuma wenda views ziboneka urabareka kugiye niyo mpamvu nabemereye umva uzamvuga nabi uzamvuga neza uzamvuga uko ashaka nta kibazo ni uko dukundana nyine vava kuvuga neza pe ni uko dukundana kandi twasezeranye ko nta bintu by'urukundo rwacu zongera kugarukana hano ku itangazamakuru kuko abantu bose bahita babyita agatwiko bakabyita ibindi bakavuga ibindi abanyamakuru bakamuprovoka bakadushwanisha bagakora ibintu bidatamenya kugira umutima mwiza sha dr oya uramenye ni ukuri ko imana yabivuze ngo ugire umutima mwiza kubwira gutyo ugahita agira isoni ngo wanatiza ngo wanatiza urugi yabivuze ngo kugira ngo akurige ko ari we muntu ngo umu Kigali ngo yizera ngo umwe rukumbi ngo nuko niyo yagize ikibazo wahita gufata telefoni ukakaguhamagara kuhita kubwira ikibazo agize shaka ugahita umukandira n'akanyenyeri sha wamfuraho kandi ariwe umwadira akanyenyeri oya wenda nawe ngo ashaka kugukandira nkuko byabaye ejo bundi avuye ku kibuga cy'indege ariko ngo rwose ngo ejo bundi ngo yari afite inoti ya bitanu ngo yayo umutari ngo aburaye amwishyura ngo ayamugarurira bahita avuga ati reka mpamagare dr emu rwose nawe mukuru w'umwari akwiye kandi ariko byagenze wamfura we ngo yahise umukandira akanyenyeri ngo umwishyura ya moto ngo azana kukubaza ati se nyagusubize ngo uhite umubwira ati wowe mukunzi yego manire
Oya. Ibyo bera amabanga yacu raga bagomba kujya hanze. Ibyo bintu byo byaba byarabaye bitarabaye simbizi. Eh aramabanga wundi abatagomba kujya hanze. Eh ayo namabanga y'urugo. Amakuru mashyashya. Nshaka kukugezaho. Ngo mubina gushimira cyane. Ngo abikuye ku mutima. Ngo n'uburyo ya na urwaye nakwitaho. Oya? Oya nyamugabo Johnson we warwara ukampamagara. Ukambwira ati ndarwaye ndarembye. Sindi kubashe kugenda kugura imiti cyangwa se ntago nabasha no kwinyagambura mfite umuriro n'ibiki n'ibiki. Kweri nkanga kubikora. Gusa naba ndu munyarwanda. Tutaje muri bya bihe by'uyu munsi bisigaye byarenze aho. Ubu ndu munyarwanda naba ndu munyarwanda koko. Ariko mu bijyanye wenda n'umubano cyangwa se abantu ko twagiye tubaho wenda. Oya uriye we ndamukunda. Bisubiremo inshuro nyinshi. Sibyo. Kuva rero mukunda niba nabigukorera urumva ni gute ntabikora so nkunda none. Shangomo bayi hafi cy'umweru cyose. Johnson. Ariko wagize ukicaraga nayo bagerwaje bakakureba koko Johnson we. Kuki wawihishe? Ngo mubaye hafi cy'umweru cyose wa mfura. Shango mujye muri. Ayo Johnson. Urumva. Ngo Shango munari kumwe ngo aramusuraga. Ndetse cyane. Wabaye nka suka ituvuga ati gwara nararaga. Ariko no kurara. Ngo kudahejwe. Ngo wagiraga gute? Ntabwo ari uhejwe wa mfura. Bari abantu ngo ni banoheri. Ngo ufite icyumba cyiza. Bari abantu ngo ni banoheri. Ngo ufite icyumba cyiza, ngo ufite uburiri bwiza. Ibyo ntabwo yabishidikanyaho. Kandi ngo niyo yaza akakurwaza. Ibyo nta kibazo byari birimo ngo icyumweru cyose. Ubwo rero agahita azamuka akantu akavuga ngo. Urasanga icyo cyumweru cyose ni cyabyo mu gishaka va mu mwana. Itunda ntiryahishije. Ibyo twebwe ntabwo riri atunda rya Adamu na Eva twigeze turiryaho. Rira bira twarabyirinze kuko twe dutegereje ko Imana itanga uburenganzira. Imana nitanga uburenganzira umva tuzarya amatunda nk'igihumbi. None ko mu cyaro ngo batakuzi wa mfura yo bizagenda bite? Batanzi gute? Ngo bino bintu byose babona kuri social media ngo babonaga imeze ngo bimeza nyine nk'ibintu ngo by'amapranka. Ngo rero bivuga ko yuko ngo ni wabo ngo ntago bakuzi. Oya icyo si ikibazo ariko. Icyo ntago cyaba ikibazo. Kuki batakuzamenye umunsi zajya kubasura usiga urugitundi babo batakuza. Oh yes. Uje genje umwembe nago ngitundi. Ugirye tunda ryaryo uburyo rivugitsemo turarize. Ngumwembe inanasi nkanwa mata. Ibindi birahagije. Nibyo birahagije. Ubwo iyo umaze icyumweru nyine nibyo. Umaze icyumweru nuko nyine. Yumva nama. Uzuma urukwakiriza amata. Burya umuntu ukwakiriza amata umva aba ari imfura y'u Rwanda kabisa. Buriya na kera iyo wajya gusura umuntu akakwakiriza amata. Yabagara mbese ni ikimenyetso cy'urukundo ruhamye. Rutari urwo rw'agatwiko birirwa bavuga. Urumva umuntu usura akakwakiriza amata. Mbere y'ibindi byose uramanzwa gutomera amata mbere yuko winjira mu rugo rugo. Ubundi ukajyamo imbere ukaba warya n'uwo mwembe ukaba warya n'iki n'iyo nanasi. Ariko wahereye ku mata. Uvuza ku kantu rero nibuka ku bintu by'amateka nigeze kumva ariko nkumva nyine bitari ibintu byiza. Ngo byabi ni ngo nk'uko wenda ushobora kuba warashatse nka vava. Wenda ngo papa wawe ngo akazagusigarira ku rugo mu gihe wenda ngo ugiye nko mu butumwa bw'akazi. Ibyo byo ni umuco mubi ibyo ngibyo imbere y'Imana. Ariko kera ngo byabagaho. Kera byabagaho ariko nyine ibyo ni imico ya kera. Ku buryo ushobora gusigwa. Kandi icyo gihe abenshi ntabwo bari bazi Imana. Gusa aho ngaho nanone naba mbeshye mvuze ngo ntibari bazi Imana kuko bari bazi Imana yabo. Apaningi twazaniwe n'abazungu. Yavuye muri Isiraheli. Ese wakwemera ko umuntu agusigara ku rugo? Ubu ibyo byo ntibishoboka. None se ko hari ikibazo kijya kibaho. Renzaho ati uvuga ati hari n'uburyo noneho wagiraga nk'umushitsi uvuye wenda nk'ikana arangiye yakugeraho ufite umwana w'umukobwa ukamumuha bakarara natujuje n'imyaka. Ibyo byabagaho kera. Ariko muri iki gihe ntabwo ibyo turi mu isi ya .com. Isi ya .com rero bitandukanye n'iyo si ya analoge. Sinanaroga ubwo na antikite. Kagame yatuvanye kure.
eh tuvanye ku rura mubyeyi ahubwo ndumva kugipfunsi kabisa zabe turi kumwe kuri 15 eh abaza cya papa wawe sha ukigire wigiriye muri misiyo kigasigara ku mugore wawe wamfura ni bya kera nyine niyo mpamvu ugomba kubireka sirangwa ko biza mu kiganiro cyacu ngo cyangwa bajya kugushakira umwana eh nibyo akabara amaze kubenguka ahantu nk'inyuma ku musozi wa zagikondo kwirebero akamukuzana kana gutegeka ko mubana ahubwo eh utarumuzi utaruzi hava ni yajya utarigeze uhura nawe akavuga ati mugomba kubana ngo cyapa pawe kwanza ngo kigashaka uryo kimugenza ayo ari amakosa kabisa byo bintu byari bibi cyane ntago byari byiza cyane byari umuco mubi pe byari umuco mubi karusha gusanga n'uyu musaruro babyizera sha mwise.com turimo rero sha sinyeka ko uwo muntu yaba ari yaba ari ikize yaba afite imyumvire nyine y'imyamvu ariko bavuga irimo imyavu irimo imyavu eh yaba afite ikibazo mu mutwe kabisa nuwamubona ntabwo yabona ko ari normal singabara abantu njye numva ngo bajya gucinja niba ari gucinja ihene niba ari kugira ute byo bivugamo bajya kuryamana n'amahene n'inka n'ibiki ngo se nk'uwo muntu urumva badafite ikibazo mu mutwe ubwo umuntu abari muzima n'abakobwa bahari umuntu abari muzima koko hari akabura ababura mu mutwe tugatuma ashobora kuba yakora ibintu nk'ibyo by'ukoza soni ibyo bintu ntabwo aba ari ibyo rero ni ibintu bibi cyane ni ikizira cyane ni ikizira imbere y'abantu n'imbere y'imana ako karakari gaciyemo wamfura we yego yego Johnson we ubwo rero vava niwe wabuze avuga ati rero ati wacu buriya dushaka gusanga inkuru h'agaciro ari inkuru yaciye nko kuri radio Rwanda mu makuru cyangwa se wenda mu matangazo atari ko bino byacu byo rwose byo kuri social media atabiva bikagera ati no mu cyuraje ntabwo yagura mega ngo abare kujya kutihingira ngo kuri ntabwo yabeshye ariko nti habura mu umwe babiri batatu bane batanu n'uwiceye muri boutique ntabwo yagiye guhinga ubu abafite twa dufaranga two kugura mega ifite boutique irimo amasabune irimo imiceri irimo amabiskwi irimo ibiki afite smartphone afitemo ntuzagurisha n'amayinite uwo muntu urumva yabura kugura amayinite akareba akaba yirebera uwo ni utwara wenyine aba yavuze muri rusange ariko muri rusange ntibikuyemo ko 10% harimo abariyo bashobora kujya kuri interineti bakaba bareba ntabwo bose ariko bajya guhinga hari n'abo bakora mu izo nganda z'ikawa ari ba sekereteri bicaye batari ngombwa ngo barajya kuvunika hari abashinzwe depo aba yicaye kuri depo bamuzana baragusa ubu rero iyo batarazana aba yibereye kuri social media hari ibyo ari kureba kandi sheri wanjye ni nk'umuravumba ni ikimenya bose n'umuravumba n'umuravumba ubu uteganya kuzajya iwabo ukajya gusuza n'ababyeyi be nabo ukabasuza cyane cyane ko nabyo biba bikenewe nko mu muco ya bigomba kuzabaho nyine igihe runaka ngomba kuzajya kubasura ya bakaba mu mukobwa wabo nyine nuko bimeze kwa makuru bavuga ati turi amuhungu bishobora kuba ari afite nk'intego runaka y'ikintu ashaka kugeraho ubwo ejo bizarangira intego se barantekerereza njye ninjye utekereza ibyo ngomba gutekereza ahubwo bo b'inyuma bantekerereza kubera iki uzi wenda nkubwiye ijambo Yesu yavuze yavuze ati mbere y'uko ujya gutokora ijisho rya mugenzi wawe umanzure yo mugogo uri muryawe natokore nari ubanze witokore cyo uza nurangiza kwitokora wowe uzaza utokore na mugenzi wawe ako yabyumvikana wowe nibyo we kuko abantu menshi nyine batanga komanteri z'amaranga mutima naguhaye rugero ubushize ndabwira ati tuvuge hari abatera makofe John Cena na Undertaker njyewe nsanzwe mfana John Cena iyo Undertaker mukubise byanze bikubuze magomba kuvuga ni ngo byatewe n'iyi mpamvu byatewe nuko hariya wenda yamuhushye mu maso cyangwa yamuteye imicanga mu maso yacunze neza byatewe mbese sinemere ko uwo mfana hari ikibazo cyabaye kandi yakubiswe nuvuga ngo aya bari amarangamutima nyine abakunda wa muntu niyo mpamvu aba adashobora gushyira mu mpande ebyiri ngo ayungure avuga ati ibise nibyo cyangwa ibise byo ngiye bajye bagenda barebe ibiganiro byose nagiye nkora sinjya nsubira ku ijambo urumva kandi nta n'ijambo njya mvuguruza mu byo navuze kuko icyo navuze cyose mba nyibuka
ntago ndi wa muntu ushobora kuza tubwire nakoze ikiganiro n'urugero ndi kuguha nakoze ikiganiro nsubiyemo nk'amagambo ngahe niba uri garuye ngiye mita hari uburyo bita byiconnecting nka ndavuga ati narivuze ariko sinsubiremo rya jambo nkaguha ibishyashya gusanga ibishyashya nicyo nshaka kukubwira impamvu ibyo ngibyo ngiye bimbaho nuko mpora ndi tayari nabisindisha nywa nta nzoga nywa nta matabi nywa nta kintu kimwe nywa ninywera amata gusa nkuko nawe yabivuze ngira ngo yarabibabwiye sheri wanjye nta mata n'amatunda ese ko bino bintu dukora bitajya bitagaranti nibyo nkubwira nanjye niyo mpamvu mba ndi tayari ntushobora kuzicuza umunsi umwe ntabwo nshobora kwicuza sibyo ndi kukubwira se kuko nta kibi ngenjya mvugira kuri kubera ko byagiye kandi sinjya nita ku by'abantu bavumvuzeho kuko kuba naraje ku mihanda bemerewe kumvugaho kuko ninjye wizanye niba naraje rero uzamvugaho nabi wese ni bimwe Jehova atajya avuga urumva akavuga ati hari ngo hari abantu ngo tuvugaho ngo bagasakuza ngo bakagira gutya na gutya ngo ko muba mwarizanye mukaza ngaha hari uwabahamagaye ngo muze ko muza mudusanga muri imihanda hari ubwo tujya tujya kuvuga abantu batari muri iyi mihanda tunabavuzeho nizo views nizaboneka ariko mwege muri iyi mihanda iyo tubavuzeho amafaranga arinjira mureke rero tubavugeho nuva nangire uzamvugaho rwose muhaye byose azavuga icyo ashaka nta kibazo kuko umugambi Imana ifiteho ntago warangirira ngaha nta nubwo umugambi Imana ifiteho nange ubwanjye sinanawuze mbivuge gutyo kuko Imana ifiteho umugambi munini cyane ntabasha gushyikira kuko biterwa na goals nka goals zanjye sinajya kuzivugira ngaha mfite intego njye nihaye mu buzima uraziteganya ariko wende ejo zigakunda cyangwa ntabwo guteganya n'izigomba kuzabaho iteka ryose nibyo ba Bill Gates bagiye bavugana ba Dan Locke urumva muri bya bitabo bya How to Be Rich cyangwa se bya Poor Dad Rich Dad urumva abakunda gusoma bagende babisome abarimo amagambo meza cyane ushobora kugenderaho mu buzima bwa magambo yubaka ubuzima urumva barakubwira ati nuna guplaningira ubuzima bwawe ubuzima bwawe buzakwiplaningirira ako kana kumvishe yego wowe nunanirwa guplaningira ubuzima bwawe ngo ubuhe icyerekezo ubuzima bwo buzakwihera icyerekezo kandi buzakwerekeza icyerekezo buzakwihera kizaba ari icyerekezo wowe utashaka utanishimiye ariko wowe nubuhe icyerekezo uzaba icyerekezo ushaka kandi wishimiye nuko ubuzima buteye nizo za ntego ndi kukubwira uba ugomba kugira goals intego runaka ufite ukagira intego nyamukuru iri hejuru y'izindi ukagira n'ibyo bita ama sub goals za ntego ziri munsi ya za zindi zigenda zihana zigenda zihererekana nguwe nk'urugero wenda abantu ntibabyumve nabi tuvuge nkeneye kuzaba reka mvuge mu buryera nkeneye wenda kuzaba umushoramari mukuru cyangwa se umuntu ukomeye mu gihugu ahantu bihera ntago biza ngo bite byikubita ko kanya hasi ngo guhisuba umushoramo cyangwa se ngo guhisuba umuke cyangwa se umudepite cyangwa se guhisuba minisita cyangwa se ngo guhisuba umuntu runaka ukomeye bihera muri gake gakeya gute rero gake gakeya ukivuka ukiri umwana hari imyitwarire uba waragiraga yo mbese ugasanga mu bana ni wowe uyoboye ni wowe uri kuvuga ibyo mugenderwaho muri gukina ibyo by'abana urumva niba muri gukina byari byasaye ugasanga ni wowe muntu mbese uri na muto yo kuri abo ngabo ni n'abakuru kuri wowe ariko urabayoboye ugakura nicyo kintu wagera muri classe ukaba chef de classe ugakomeza life gutyo urumva none iyo umaze kugera ku myaka byibura 20 cyangwa se 18 bari 18 y'ubukure ni wahandi utangira gushaka intego sasa kuko watangiye kumenya ubwenge watangiye kuvuga se nzabaho ne mu myaka izaza ese nzakora iki mu myaka izaza ese bizagenda gute se ubuzima ndabwerekeza he ni wowe uhitamo aho werekeza ubuzima bwawe aho rero niho utangira buryo akenshi na kenshi ku myaka 18 utangiye kwandika goals zawe ukazishyira ku rupapuro ukavuga ati ngiye ndi runaka ndashaka wenda
kuzakora ibi bintu byerekeranye n'amakawa ntago waza mu makawa ko kanya nguhite bikubitamo ubwo waratangiye mu chance waratangiye ujya kubagara ayo makawa utangira ujya kuyatera imiti utangira gakeye gakeya urumva ukagera igihe ugomba kugera bagugira chef wayo makawa nyuma kwazagira iryo gakora uruganda rwawe rw'amakawa ntago biza ngo bite byikubitaho ngaho nicyo ndi kukubwira noneho tujye ku rundi rugero ruhita rwumvikana neza byabashe kubisobanukirwa ayo masab goals ndi kukubwira tuvuge wenda ku rugero nko kuri njyewe we na nkeneye kuba producer nababwira uburyo nyine nagiye nagiye ntangiramo wenda n'urugero ushaka kuvuga ngo ushaka kuzarongora vava nyine ntabyo se si goals nyine umuntu si waje nazo ni goals nabyo biba biri muri hako kujya kure ushaka kuzara amasomo kandi hari amasomo tuba tugomba kureba ari hafi ushaka kuzarongora vava cyane kandi ushaka ko nyuma y'imyaka 5 nange nagufasha nange tukayikora arumvise kaye ture watse cyeje ni mugora ndi kureba ikiganiro cyo kureba ai ari bavuga ati ariko ngubira ngo nka debeni koko mana yanje ngo gute ajya muri andiribo go yababare ya Yohana na bande ngari inyuma gari umugara yago no fixe rero skaye ture watse gute ko nako nakora buri buroko ya tujeje byatari ngo Bruce Melody ngo nubwo ngo ngari icyo nagiye kuvuga gutya urubwo uko yabivuze nyine ngo Bruce Melody ntabwo yakemera gukora bura buroko ngo ntabwo yabyemera ngo azari guyaririmbamo ngo yagwa mukoreshe bura buroko ya tujeje byatari nakarebye ndaseka byatari ba nibyo ndi kukubwira rero ubuzima bundi habamo intego burana Bruce Melody kugira ngo agere kuri ibiri iyo ataza guca muri Black Gangster Studio kwa Maji the Black ntago abageze hano kano kanya ngo Maji nayo yabuze goals okay ntago ariko mvuze nge mvuze uwo goals ze yazishyize mu bikorwa zikaba successful mvuze wabikoze neza bikaba successful urumva iyo ataza kujya ku bakinga muri kiragiye cyagumaguma ntabwo abantu bari kubumenya iyo ataza kwegera Fazo big producer ngakore zira ndirimbo yakoze za mbere Uncle Austin nga mu promoting kuri za niba ari Kiss FM niba ari ikizo za kera urumva ntabwo aba yarageze agomba kugera yahereye kuri bike bike ubu ngubu bageze ku gasongero k'ibyo yahereye gahoro gahoro ariko nibyo niyo mpamvu nkubwira ati intego mu buzima niba udafite intego muntu udukurikiye uhereye uyu munsi shyiraho intego zawe utekereza ko ushaka kuzageraho kandi uzazigeraho niba uzagira ukubeshya icya mbere ni ugusenga Imana ikagutiza ubuzima gusa naho nta kidashoboka ku isi nabi ravuga ngo gucisha ipantaro hejuru ngo nibishoboka nabyo buri kase biba byashobotse nta kidashoboka kuri iyi si ibyo ariko biba byashobotse shyiraho imishumi twikomereze rero wambaye urukanyitabira gasaro koko uko mbona yego twikomereze ngire ko ngiye kwita mfata moto nje twikomereze uyu munsi vava uvuze ku kantu kanuza ka gorze ndetse na warabishimangira akavuga ati yego ubukwe nabwemera cyangwa se agize n'icyo gitekerezo nacyo byari ibintu byiza ariko wowe wumva muri wowe cyangwa se muri wiyumvamo kwenda kuzarongura mu kugenda atari kujya kumutesheza umwanya cyane cyane ko ni imyaka ari kujyamo twagiye twumva ngo imyaka amaze kugira twumva ni handi ubusatire ya myaka itari myiza we ku giti cyawe kumvura umuntu umufiteho gozi yo kuzamushyira mu rugo rwose kandi ushobora no gusenga Imana ukavuga ati Mana mfasha nzamushyira ibyo muramvuga abo aho kugira ngo abagenda bagatanga amakomantari atari meza ngo nagatwiko ni iki bo icya mbere nibadufashe urumva badutera inkunga y'ubukwe barebe ubundi bavuga ati bwa y'amafaranga Dr. M yari yariye we na sheri we ntabwo ubukwe babukoze apana kugenda hariya ntabwo ari kuvuga ntacyo bimaze ahubwo ni mudutera inkunga murebe ko ubwa bukwe tutabukora ngenda cyari umunyeshuri nk'uko nababyivugira yego akazi nkora ni production
nyabona gakiye gakiye ntago ari amafaranga bavuga turi tukoresha mu bukwe ni yandi yo gutunga ubuzima yo kuguramo agashati keza kuguramo agapantaro yo y'imibereho transporo nibiki uko sindi kugasongera ngo mvuga ati ndi hejuru mfite wenda bakiriya benshi yego bakiriya ndafite ariko si babandi benshi nyine cyangwa usanga harimo n'amadeni urumva hari n'abaza ngo tubatore ukadufasha nkabikora nyine kuko ndi muri ya nzira nyine igana on the top aka kanya igitekerezo kiragira kiti mudufashije mukadutera ingabo mu bitugu ibyo byose bashaka byabaho rwose kandi byabaho neza cyane banyarwanda banyarwanda kazi uyu mugabo ubivuza hano si umwana ntagaranda age urakoze cyane ni umugabo ufite ubwanwa dinete nazo uwo munsi ashobora kuzazikuramo mukazi bona mwatashe ubukwe nibaza mu bukwe tuzazikuramo baturebe rero icyo mukora mukora iyo bwabaga mubacisha imishijo cyangwa se mubone ko kuri ukundo rwabo niba koko batugerageze batugerageze bavuga ati koko niba mubeshye reka tuba amafaranga naho tuzabone ko mubeshye ariko se ubundi reka nkwereke reka ducimaka kuko buri abanyarwanda dusigaye natwe twarakanuye amaso buriya ubanza gwa ngo gutera ubere ngo arabwibanza mwagize gutya mugakora akantu kitwa umurenge umurenge kujyamo kwa kangahe ngo ni ubuntu umurenge nabyo bisaba do ariko byo byose bije y'umurenge itandukanye na bije y'iki ya mariage ko ku murenge n'ubundi ushobora kuba wafata wenda ushobora kuba wateguza abantu ukavuga ati itariki niyi tuzakora umurenge iyo tariki ikagera uwo murenge ukaba nzi neza ko abantu babonye ko mwakoze umurenge kandi mwarabitangaje muri serious mushobora kubona amafaranga menshi hashobora kuhita mubona n'intwerano nyinshi z'abantu baturutse he impande zose z'isi bagomba gushyikira ubukwe bwanyu bitewe n'uko wateguye bishaka kuko nzi neza ko uri umwe mu bantu bazi gutegura imushunga neza ukawunonosora kandi ukazawukora neza ukagenda neza ako kantu ukagenda neza n'ubundi byanze bikunze uragatekereza icyo kuko wanakora ntibadutere inkunga nicyo tubasaba n'uwo murenge tuwujyemo vava umuvane ibyapa rwose ngende tayari kumuvana ibyapa ngende tayari impamvu ngo ndi tayari ni uko nzi ko ibyo bindi bantu baba batekereza mu mitwe yabo njye ntabwo ari byo ntekereza njyewe mfite ukwanjye ntekereza kandi ukwanjye ntekereza mpora nkubabwira twese turi bene umugabo umwe ndahira ngo ni ukuri kw'imana haleluya ngo yesu ngo yesu ari ukuntu kera umuntu yakubwira ikintu ugatuma ati zahira kuri kw'imana ibyo bintu kuko ni imana ngo ndagaca bibiliya y'imana rwose byaratutsaga urumva ngo ndagatwika urusengero rw'imana nawe rero neza avuga ati ibyo ni koko niba utabeshye rahira ngo ni ukuri kw'imana allahu akbar cyangwa yaca umusaraba uwurenga ariko barajya ariko mu minsi y'imenye kujya nkora ibiganiro bicaye imbere nanjye nicaye imbere tujye tuganira turebana niba nkukatira nkukatire turebana niba na ngombwa uhita umfata mu mashinga uvuga ati ibyo bintu uvuze ntabwo ari rahira nuko bimeze yatirahira bibereye ahite bibukuri abantu bibone tujye tunabisohora kugira ngo azaze mu kiganiro amaze kubaza neza ko tuje kuvuga ibintu biri siriyasi biri siriyasi kabisa biriya bintu biba ari sasa wenyine iminyawe yaratangiye kuza imbere akahita anatwiyereka n'iki noneho we bantu iminyawe asigaye ni fureshi biramubereye azakomeze kuriya ni fureshi kuza akabakatira abareba abareba icyo gihe arayikatira yago abahungu bo muri iyi mihanda nabo kubakatira ubareba nabo naje kubona ari ikibazo hari ubundi buryo tubigenzamo ni ukuvuga ngo muba mudushuka twebwe kugira ngo bazadutere amabuye tugera muri karitsiye zabo amafaranga wenda ni nde wagutera amabuye reka icyiza cyanjye ntabwo nshobora kuvuga ibidahari ntabwo nkunda kubeshya ibyo ni ibintu nanga mu buzima n'umuntu ubeshya ndamwanga kuko umuntu ubeshya buriya yaba n'umwicanyi buriya urabyemera umuntu ubeshya kuko nshobora kuza tuvuge wenda ni urugero ngiye gutanga nimugoroba baraje wenda bari kwiba bagahita babaza nk'uwo muntu nyine usanzwe abeshya ngese ngaciye hehe urumva
akahita avuga ati oya akabaka mubaza ati se ura muntu uramubonye haciye wenda akahita beshye akahita avuga ati si mubonye uwo abari fresh urumva ngiye gwingira ebyirizo haraho biba ngombwa naho biba bitari ngombwa urumva icyo gihe uwo nguwo uvuze gutyo abatabaye ubugingo bwa wa muntu ugiye bikarangira batamwibye cyangwa se batamwambura ibyo bashaka kumwambura ariko hari undi none bitabiza ari contraire urumva wakahita avuga ati ngwe umwambubonye ngaciye ngo dore nguri ahubwo mugende mumufate urumva yego nguri ngo nange ngo yaranyibye kandi nigeza kwiba nguri nange ngo byagenze gutye kandi nibyagize iyo bagenda wenda bakahita bamwiba cyangwa se bakanamugirira nabi utanze odanga agende ari wowe utanze yo di utaza kubereka nago bari kumubona yego urumva icyo rero kibari icyaha ukubeshya kubeshya rije bibi cyaha gikomeye cyane umva udashobora no kuba wabasha no kwihana ngo bishoboke ariko hari naho biba ngombwa kugashyira muri gutabara umuntu runaka yego ibyo ntaribe none se emwe inda yo batangiye kukwegeka wa mfura we utaragira igihe cyo gutera inda wa mfura we ibyo nama beshyo inda iraza kugusiga amahoro ibyo nama beshyo siga gutera inda reka agenda Rekere kere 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 muri cyacyumwe rarwajije vava kandi twamaze kubona yuko amurwajije eh ngo yarange ngo namuteye iminda bimaze kuzura meza ariko vava akavuga atari ko mwarampimye yego ra nese wise wisubiza mwaramupimye ngo mubyemeze ntago mwamupimye cyarukuna inda umuntu ayibikira nyine kugira ngo bijyana n'ibimenyetso mugaragaza ikimenyetso cyuko ayifite ni cyakiri cyacyumwe ramaze yari nyine muzaza n'agapimo bagende bamupime turebe kayifite ntese wariraga bombo mwishashe yombaye yego n'abanyamakuru eba muri abana beza cyane muzi guprovoka yokuvuga ngo umuntu aje bara bakunda kwita makabyeri ukamuprovoka ya uropoka akavuga ibintu yahita bishyira hanze byose kirazira kirazira ntago kiranye nkuko ajya bivuga ntabwo ibyo ari ibintu waza kuvugira ku mbuga bigiye kumvwa n'abantu miliyari icyo ni kimwe kandi nta n'ibyigeze bibaho kandi hari ukuntu umuntu nyine ahishira inda kugira ngo atayigaragaza muri ako kanya ugategereza k'amezi wenda arindwi ajyamo umunani ngamuyategereze tukabona amafoto muyategereze nimuyategereza mukabona bibaye byo sha aho ngaho ntarebe kereka umurenge niba wararangije kugira we nyuma y'amezi arindwi nyuma y'umurenge murateganya kutwereka umurenge urangiye ya nibwo tuzakora album nibwo tuzashutinga yego aho ndumva inda zawe yamaze kwa ubwo bivuga ngo ubwo umunsi inda niba ifite amezi abiri ubwo bivuga ngo umurenge mushobora kukora nibura muri aya mezi nibura nk'atanu ngiye nkubwiye ko tuzashutinga ari uko umurenge warangiye mu mezi atanu ibyo uri gutekereza ntayihari ibyo uri gutekereza ntabihari ndivuga ngo umurenge ntuzi tukawuvamo rwose dushobora kudategereza wenda ariko tuvuye mu murenge aya mategeko yabo bitwemereye bahita tujya gushutinga hakazavamo arubumu ya danje bivuga ngo mushobora kuzakora nk'umurenge mu kwa cumi n'abiri no kumukwa 11 noheri igiye kwegereza mu matariki 25 uzadutwerera se nzabamari nzabamari pe umva nge nzabamari rwose nzabamari kabisa iyo modoka igomba kuzabatwara sha umva nzashakisha uburyo nzazidekora ahubwo ngewe nangire nipanga n'akazi hakiri kare umufotogarafe n'umukameramani nge nzabishyura ubwo ni akazi namaze ko kipanga ubwo namwe zitari kiri zigera mutaranye nange nzaza mubaza ati kubera iki bya bintu mutari abikora oya humura wowe eba tegereza wihanganye nzi neza ko imana ibirimo tu kandi izabikora bivemo akajambo keza kagahumure rero kagenere vava kugira ngo abone ko umukunda kandi umwitayo wapfura ndamukunda ibindi bimubwira turi kumwe ntabwo ari ngombwa hano nuko bimeze sha emu nkunda kubaririmbira ngo barahurura iyo dushwanye barahurura
dukunda nabari he twaba turyamye nibahurure umbaye wabura se bajye kandi mutuje Mm. You my beautiful yo, you my light for life yo. Coconut, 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 yo, coconut, yo, coconut. Baby, one day it kuwera, nzamujana hera. Mm. Since amureka, she knows me, I love her. Ndamukunda bitangashe sinza mureka habe na gato you the one I want nzagukunda paka forever amwita vavasha ibyo muvuga muzavuga ariko amagambo yabazashira ivuga ngabagamba nibagambe sinza tinyi bigambo Choka style. Bibutsa yuko bavuga ni bavuge tu. Bibutsa yuko Dr. Emma afite indirimbo nshyashya. My woman. Yeah. Ino kuri channel ye. Ya Dr. Emma Official TV. Bajya bakanayireba. Mm. Turaza kongera tuyibashyiremo bongere bayirebe. Kabisa eba. Ndetse babwira ngo nyamuneka reka inkoko izabi ingoma. Niko bavuga harya. Inkoko izabi ingoma. Uwo munsi nyine ubwo muzamugiye kuba museruka njye namaze gusaba ikintu kimwe ndavuga ati koko ibyo niba bishoboka mubanze mutwereke umurenge kugira ngo mudukonfirime ahubwo mbere y'umurenge haza gutera ife uzatera n'ive wa mugabo we none nshaka ko nabonye wavunitse ubuzaritesha icyo wapfa we nta kibazo kabisa ibara ehe nabura uko nditera uzaca bugufi nzaca bugufi ku mama w'abana babiri umva ibyo subizanye gute ibyo bizanye gute ibyo ko bidahari biswa mama we ibyo nabihari reka tubireke abagamba nibagambe nawe ndayigutuye atinya ibigambo emwe yo reka ngushimire cyane wakoze nzaba mwakoze cyane Johnson Imana ijye ibaha umugisha, Imana ijye ibarinda, ijye ibaha imigisha ituruka iburyo n'ibumoso, majyaruguru n'amajyepfo, mujye mu rwiza. Nkumvuzanye inkoba yarumva ngo inkoba yagiye gukubita muhora mu ruturuka. Reka, reka, yebuze. Amahoro y'Imana. Amahoro. Ajya turuka, kuko buriya amafaranga buriya nta kintu amaze nta mahoro ufite. Buriya amafaranga ashyigikira amahoro. Ni inkingi y'amahoro. Buriya ufite amafaranga ufite n'amahoro paradizo kwisi tayari iyo niyo paradizo Yesu yavuze Yesu yigeze atunga n'igiceri cy'ijana se ariko yari afite amahoro cyane Yesu yarakeneye amafaranga buriya reka ngo nta nubwo yari afite ahashyiraga umusaya by'abakene umwana w'imana ngo ntafite n'ahashyira umusaya abajyaga mu bakire yaryaga mu bakire urumva ngire ndi kugira amafi ubundi arya mu bakire si ibyo Haratubura imigati. Eh uravugabo. Uravugabo ararenze. Umugabo agarutse ku isi banahe none nabo. Cerekaje nk'ubugu. Ariko kuki burataje bw'iki gihe cyacu? Akajya kuza mu gihe cya ba Petero. Ibaze nk'uwo munsi aje. Ajumva ni intumwa ye umva. Ibaze aje nk'inyamirambo. Mba ni umurobyi we. Nyamuneka uratubura iki umunsi. Bakajya bati muza nibyo mushaguye ntubure mbatuburire. Inyamirambo babizana. Aje muri ibi bitu bya bikaze. Ubu yaje agira abayoboke nka miliyari akajya yicara kuri YouTube channel agatubura Ubu byaba bireze kabisa ariko bana yanjye we byaba bireze rebyo yakoze muri analoge cyangwa se muri antikite abasha gukora ibintu nka biriya yari atuye divayi agashyiramo amafi agashyiramo iki atubura amafi atubura ibiki ubu ngubu atubura n'amataje abafata amataje agatavuga ati hajya amataje icumi hariya tukahita tuyabona ku kanya kandi atarahari uriya mugabo umva imana ijye imuha umugisha nawe nawe atumye tugihumeka umwuka w'abazima kano kanya abakristo bajya bavuga ati ngo yatanze amaraso ye kugira ngo tugire ute ngo twenge tubeho dukizwe ibyaha amena nibyo njya mvuga ati nta mutagatifu i Kigali buri wese akeneye uwo mugabo ariko nibyo rwose
Johnson urakoze cyane n'ukuri ndagushimiye naje nivuye inyuma nibyo nakubwiraga na gusabiraga imigisha y'Imana igihoraho nanjye yinsabire nayo mwifurije imigisha ituruka ku Mana amina twese hamwe ro tugire n'abatugurikiye n'abadukurikiye bifurije imigisha kugwiza gutunga gutunganirwa amahoro nicyo cyambere bifurije amahoro y'Imana ciao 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 ciao